hari igihe ukunda kurya ikintu ugasanga rimwe na rimwe ari wowe ukirya wenyine mu rugo. Uyu mwengeye kubereka ikintu kidasanzwe maze mbereke n'icyo nagezeho nyuma y'imyaka myinshi cyane nkigerageza. Abakunzi ba Mupenzi TV mbahaye ikaze. Ibi mureba hano muri iyi bore ni amateke. Aya mateke atetse ubundi buryo mutari muzi. Niryo banga rero nagezeho uyu munsi. Mbere ya byose reka mbabwire icyo amateke avuze. Ese amateke murayazi? Amateke se namwe murayakunda cyangwa wenda ntimuranayarya na rimwe? Cyangwa se mwarayiriye arabahibihira? Ndababwira ibanga, niba warayiriye akakubihira uraza kuyakunda, niba sabo mu bana batayakunda wowe ukaba uyakunda, nabwo ndakwereka umuti wabyo. Ngiye kubanza nkubwire inkomoko y'amateke. Amateke afite inkomoko muri Aziya y'Epfo. Amateke rero ni yera nk'ibijumba. Ari mu bwoko bw'ibinyamafufu. Ushobora kuyateka. Amateke atekwa mu buryo butandukanye. Amateke ushobora kuyateka nk'ibijumba utayahase, ushobora kuyateka uyahase, ushobora kuyateka uyakase dutoya, ushobora kuyateka utanayakase, mbese ateka uburyo butandukanye. Kandi amateke aba mu bwoko bwinshi cyane. Hari abazi amabwayisi, hari abazi amateke y'umutuku bita amabungubungu, hari ayandi mateke y'umweru bita amayanga, hari n'ayandi mateke bateka iminsi myinshi cyane. Ayo yose ndayateka, nta nubwo ndayarya, gusa ndayazi. Hakaba noneho n'andi mateke anyuranye. Amateke rero agiye aryoshye ku buryo butandukanye. Nk'amabwayisi araryoha cyane. Noneho aya ngaya ngiye kubereka niba bene amateke y'imituku uyateka uyaharuye, hanyuma ukayateka, ukaba wayatekana n'ibishyimbo, ukaba wayateka ukase duto cyane, ukaba wayatekana n'ibitoki, ukaba wayatekana uburyo bwinshi cyane. Gusa ngiye kubereka uburyo bumwe ari nabwo bwatumye nsinda. Igerageza ryose natangiye ashize imyaka myinshi, ariko uyu munsi nibwo navumbuye. Amateke rero akamaro kayo. Amateke ushobora kuyateka ibijumba byayo, ushobora no guteka amababi yayo. Amababi y'amateke ni imboga nziza cyane zifite vitamine nyinshi cyane. Noneho amateke ubwayo mateke akize ku ntungamubiri nyinshi nka vitamine A, vitamine B, vitamine C na vitamine E zituma umubiri wacu ukora neza. Dore akamaro k'amateke mu buzima bwacu. Icyambere, amateke atera imbaraga. Uzumva abantu bavuga ngo ni ibiryo by'abahinzi. Amateke buriya akize cyane kuri vitamine zo mu bwoko bwa B zifasha umubiri guhindura ibyo wariye bikavamo imbaraga. Kandi akize ku byo bita carbohydrate bitanga imbaraga ku mubiri. Icya kabiri, amateke afasha igogora ry'ibiryo kugenda neza. Amateke agira ibyo bita fibre bituma bifasha igogora ry'ibiryo kugenda neza, bikarinda impatwe cyangwa se constipation. Umujyanama w'ubuzima w'umwongereza amaze gusobanukirwa akamaro k'amateke, yihutiye gutangaza icyo amateke yamarira ubuzima bw'umuntu. Yaragize ati amateke ni ibimera bihingwa bimaze kogera ku isi yose. Amateke ni isoko ikomeye y'intungamubiri dukeneye mu buzima bwacu, kandi agakumira zimwe mu ndwara turwara. Amateke yakomeje avuga byinshi ku mateke. Aravuga ati amateke aranejeje mu buranga, wakerezwa no kuyitegereza. Ati reka tuganire mu nshamake umumaro wayo. Mu by'ukuri amateke uyarebye no mu murima ubona asa neza. Sinzi niba urayabona muri jardin y'indabo zawe ukuntu aba asa neza. Nko mu ndabo zanjye ngewe arimo, uraza ukasanga amateke asa neza cyane, ukibaza icyo ari cyo kikakuyobera, ariko ni amateke. Mu ndabo zanjye arimo, aba asa neza cyane. Sinzi niba mwarabibonye muri video naberetse muri jardin mu busitani bw'ubuzima, n'ayo mateke arimo. Noneho uwo umwongereza w'umuhanga yarakomeje aravuga ati amateke agizwe na vitamine nyinshi hamwe n'imyunyungugu.
ibi byose bikaba ari ingenzi ku buzima bwacu. Amateke by'umwihariko, amateke ni isoko nziza ya manganese, potassium, vitamine C na vitamine B, vitamine C, umuringa n'ibindi. Amateke agizwe kandi na fibre nk'uko nahoze mbivuga haruguru, na proteine n'amafu ahagije dukeneye. Amateke akungahaye ku bintu byinshi cyane. Kimwe mu byiza bihambaye by'amateke ni uko atagora imyanya inoze ibyo turya, maze agatuma igogora rikorwa neza. Ibyo ngibyo byavuzwe n'umuhanga w'umwongereza amaze kuvumbura akamaro gakomeye k'amateke. Icya gatatu rero dukomeje, amateke azamura ubudahangarwa bw'umubiri. Vitamine C iboneka mu mateke ni ikomeza ubudahangarwa bukomeye bw'umubiri. Amateke ntabwo ushobora gutuma wibasirwa na za microbe cyangwa se infection. Icya kane noneho, amateke afasha gukora neza kw'amaso. Vitamine A dusanga muri aya mateke ni ifasha gukora neza kw'amaso, bigatuma amaso yawe akora neza. Icya gatanu, amateke afasha mu kugabanya umuvuduko w'amaraso. Amateke agira potassium. Iyi rero ni ingenzi mu kugabanya umuvuduko w'amaraso kuko ituma imitsi y'amaraso yirekura, bityo amaraso agatembera neza, umuvuduko ukajya hasi cyane. Icya gatandatu, amateke akomeza amagufa. Ese wari uzi ko mu mateke dusangamo n'aya myunyungugu yitwa calcium ituma amagufa akomera? Nibyo koko, amateke agira calcium nyinshi cyane, bigatuma amagufa akomera, bikarinda indwara yo koroha kw'amagufa. Muri make twavuga ko amateke agabanya ibiro, agabanya umuvuduko w'amaraso, kandi avugurura imikaya y'umubiri, asukura igifu, akumira kanseri, akomeza amagufa n'amenyo. Ni isoko nziza ya amino acid, aringaniza ikigero cy'isukari mu mubiri, avugurura imikorere y'umutima, agabanya gusaza imburagihe, atera kureba neza, abatura ubudahangarwa, avugurura iterambere ry'amaraso. Amateke azwi na benshi kandi akoreshwa henshi ku isi, kandi akera henshi ku isi. Mu by'ukuri amateke nta hantu atera, haba mu misozi miremire, haba mu migufi, haba mu bishanga, haba ku misozi, hose amateke arahera. Ku isi hose arahera, ndetse cyane cyane no mu Rwanda. Mu Rwanda ho hari amateke y'ubwoko bwinshi cyane, ariko bakunze kuyarya ni bakeya kuko abenshi bazi ko ngo amateke ari ibiryo by'abakene. Ariko mu by'ukuri abantu bakunze kurya ibiryo bya kinyarwanda, amateke wumvise akamaro gakomeye adufitiye umubiri wacu. Mbese iwanyu hera amateke? Mbese amateke urayazi? Hari igihe ujya kwa muganga ugasanga amateke niyo bagutegetse, bisobanuye ko ugomba ko wari warayariye hakibona. Twugarire mu by'ukuri two kwanga kurya ibiryo runaka ngo ntabwo bifite akamaro. Amateke adufitiye akamaro kanini cyane. Uzarebe nk'abantu barwaye diabete bakunze kubategeka amateke, bakabategeka ibintu byinshi cyane nk'ibyo ngibyo, amateke, bikoro, ibintu nk'ibyo. Akenshi usanga rero iyo utabiriye bikugora cyangwa se ukayoberwa n'aho bikura. Uyu munsi rero nkomeje maze kubabwira akamaro k'amateke, reka mbabwire noneho icyo navumbuye kuva mu myaka myinshi nkigerageza. Nababwiye ko amateke nyakunda cyane, nisanze ari njye nyine nyarya mu rugo iwanjye. Uyu munsi rero navumbuye ibanga. Aya mateke mureba hano ukuntu nayatetse, nayafashe ndayahata kwa kundi bayahata nyine, ayo ni ukuyaharura ntabwo ari uguhata. Nayaharuye ndangije ndayoza, nyatunganya neza, nshyiramo black pepper, nshyiramo ibirungo byinshi cyane, ndangije nyateka mu mavuta nk'uko wateka ibirayi mu mavuta, nk'uko wateka ifiriti y'ibirayi. Aya mateke rero nayo nayatetse ifiriti. Urabibona ukuntu ameze, arumutse neza kandi ntabwo akomeye, araryoshye cyane. Araryoshye cyane cyane ku buryo nasanze ahubwo abantu benshi bayakunda iwanjye mu rugo. Bayakunze, ubu ngubu noneho mbonye abantu tuzajya tuyasangira mu rugo. Urabona ukuntu ameze,
afite ukuntu amezemo imbere aryoshye cyane, sinzi niba uyabona neza. Reba aya mateke atetse mu mavuta, wabibonye? Reba ukuntu ameze neza cyane. Nawe rero niba ugira amateke mu rugo ukayarya wenyine, cyangwa se ugasanga mbese batanayazi, nuyagura cyangwa se niba uyafite mu rugo warayahinze, jya uyateka gutya. Abantu batajyaga bayakunda bazayarya, usanga ari ibiryo biryoshye cyane iwawe mu rugo iwawe. Nanjye byaryoshye, abantu benshi bayakunze bayariye, kandi ubu maze iminsi myinshi cyane nyagerageza nyarya njyenyine, rimwe na rimwe ugasanga sinayarya kandi nyakunda kubera ko numva binteye ute kuzana ibiryo njya jyenyine mu rugo. None reba nabigezeho uyu munsi rero. Nibyo nababwiraga nyine, kuva imyaka myinshi nyarya njyenyine mu rugo, uyu munsi noneho nayasangiye nabo mu rugo. Nabibonye. Nawe rero jya uyateka gutya. Ikindi ugomba kwitondera, ntagenda ntakubwiye, amateke nujya kuyatunganya uzambare ga. Amateke aryana ku ntoki, wibeshye gato akagukora ku mubiri. Njyewe nibeshye gato akankora ku mubiri arandya cyane, nyatunganya mfite ga. Kuyahata, kuyoza, kuyakata, kugira gute, icyo wenda utayakoresha urya, kuyarya nibwo wayarisha uko bisanzwe, warya uko bisanzwe. Amateke rero yateka gutya, ubundi ukayarisha ibintu ibyo ari byo byose. Ushobora imboga n'ibindi bintu byinshi cyane wayarisha, byose wayarisha, n'isosi runaka zitandukanye wayarisha. Wabonye rero amateke ni ibiryo byiza kandi bidufitiye akamaro. Icyo nari ngambiriye cyane ni ukubereka ukuntu uyu munsi nageze mbese ku bushakashatsi maze iminsi nkora imyaka yose, ndya amateke njyenyine mu rugo. Nabonye abo tuyasangira kandi barayakunda. Kubera iki? Kuko nahinduye uburyo bwo kuyateka. Ngaha rero nawe niba ukunda ikintu ugasanga ari wowe ukirya wenyine mu rugo, uzahindura uburyo bwo kugiteka, uzabisangira n'abandi. Ni kimwe n'imyumbati. Imyumbati abantu benshi ntibayikunda, nayo nawe banje kujya nyirya njyenyine mu rugo, ngeze aho nza kuvumbura ibanga ry'uko nshobora no kuyiteka nayo mu mavuta, hanyuma abantu bose bakayikunda. Imyumbati nayo ni kuyigenza, ushobora kuyitogosa, ushobora kuyiteka mu mavuta. N'amateke ni ukubigenza, ushobora kuyatogosa ukabona kuyateka mu mavuta, ushobora no kuyakata gusa toyatogosheje ukayateka mu mavuta nk'uko nabigenje. Naho ubutaha rero, niba ukunze ikiganiro unyandikire muri comment niba ushaka ko nkwereka ukuntu nabiteguye. Ikindi nkwibutsa nuko n'ibibabi amateke uyarya kuva ku bibabi kugeza ku mizi yayo. Ibibabi by'amateke wumvise nabyo ko bifite akamaro, ni imboga zikomeye cyane. Ngiye ntabwo ndabirya, ariko ngo ni imboga nziza cyane, nazo nzazigerageza nzababwira. Naho ubutaha, bye.